Yes, ibihe byiza wowe wamaze gukanda subscribe, ndetse nawe tubana umunsi ku wundi. Uyu munsi vlog yacu cyangwa se ubutembere bwacu tugiye kubuhera mu misozi y'ahantu bita Inasi cyangwa se mu Mbogo. Ubwo turi buze kugenda tubana umunsi ku wundi, turaza kugenda turushaho kugenda tubibona. Yes, nk'uko muri kubibona rero ku mashusho yacu, ahantu tugiye bahita i Masizi cyangwa se Bumbogo, n'uduce twinshi tugiye dutandukanye nk'uko turi kubatembereza. Murimo murabibona rero, dufite ishusho ryiza rigaragara neza, hari ubyihishe inyuma. Ubu niyo tuza kubabwira urugendo rwacu. Bamwita Debora cyangwa se akaba ari n'umu influencer mu bijyanye no guteka, akaba abigisha ibintu bijyanye no guteka. Mwamukunda cyangwa se mwamusubscribinga kuri YouTube yitwa Twige Guteka Show. Wow, hakaba hari bimwe nakunze mu nce z'iki cyaro cyangwa se muri iyi vlog yacu turimo gutemberamo. Urabona ko ari ishusho ryiza rwose rigaragara, ariyo mpamvu natwe twifuje kubatembereza nk'uko bikwiye. Ariko hakaba hari bimwe nakunze cyane rwose, nubwo twajyaga twumva ngo i Masizi ni mu cyaro, nubwo batarashyiramo kaburimbo, ariko urabibona ko ari icyaro cyubatse neza cyane. Nk'uko mubibona rero, turi mu isantere ya Masizi, aha niho bita i Masizi. Hano ni imisozi myiza cyane, imisozi igihumbi. Wow, byiza cyane rwose, twishimiye aha hantu nubwo wenda hataragera umuhanda, ariko umuhanda w'igitaka. Ahantu rwose murabibona ko hubatse neza, hari muri vision y'igihe kizaza mu minsi iri imbere. Yes, twakomeje urugendo rwacu rero rwo gukomeza tubatembereza mu bice bimwe bigize umujyi wa Kigali, aho bita i Masizi na za Bumbogo, kugenda kugera aho bita ku kigo cya gisirikare cyangwa barracks ya gisirikare ya Kami. Kami ngira ngo murahazi cyane. Iyo ujyayo rero uca muri izi nce. Yes, oh, twakomeje. Gusa hari bimwe muri ibi bice batubwiye ngo harimo ibibanza bigurishwa, ariko ibibanza bihenze rwose, kuko ni mu nkengero z'umujyi wa Kigali cyane. Ikibanza cyaho kikaba kigeze kuri miliyoni 13 zose. Urumva rero ni ikibanza gihenze kandi kiri muri view y'umujyi. Nubwo ari mu nce zo mu cyaro, ariko murabibona ko ari ince zubatse neza cyane rwose, akaba ari umuhanda nyabagendwa. Kugira ngo murimo murabona umujyi hakurya iyo ngiyo, uwubona neza cyane. Yes, murabibona bya bibanza twabwiraga bari gusiza ibi ngibi.